Rayon Sport isaro ry'Inyanza n'ikipe kirangirira rwanda no gutsinda nitwa gikundiro cya Ndabere umuvandimwe wa rubanda niba mugira ngo ndabeshya mu bazafana banje n'abanyamakuru bari hano. Umunyarwanda acumugana ati usenyurwe umutiza umuhoro. Iyo unyarukiye hirya hino ku mbuga nkoranyambaga zihura abakunzi ba Rayon Sport cyangwa se hirya hino mu kazi gatandukanye, usanga abakunzi ba Rayon Sport bacagaguranamo. Bamwe bati nimwe mudusenyeye ikipe, abandi nabo bati nimwe mudusenyeye ikipe. Bamwe bati mwe mwashyigikiye ubuyobozi twazaniwe bwatubwiye ko nta mafaranga bwiteze gushyira muri Rayon Sport, nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mutabona ko Rayon Sport yagurishijwe, nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mutabona ko Rayon Sport yambuwe abafana igashyirwa mu maboko ya leta, aho Rayon Sport ihabwa umusirikare ngo ayiyobore, nimwe mudusenyeye ikipe. Abandi nabo bati nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mwigize abakiba ba Rayon Sport, muhora musharinga amakuru mabi avugwa ku ikipe ya Rayon Sport, nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe muhora mutega ubuyobozi udutego kugira ngo bugwe hasi, maze mugaragaze yuko kuko ubuyobozi twazaniye budashoboye, nimwe mudusenyeye ikipe. Ariko se uri inyuma y'ibi byose ninde? Nibyo wakwibaza, ibaze nanjye nibaze, ariko igisubizo kiraboneka. Igisata cyose benshi muri mwe Rayon niyo nshuti, mukubyatura kwanyu bidutera ishema. Mu minsi yashize ubwo nari kuri stade regionale ya Kigali, nabonye abakunzi ba Rayon Sport bafatana mu mashati bararwana. Bari bicaye ku dutebe twakozwe turi kuri stade regionale ya Kigali, turi mu bustani bwaho. Bamwe bagize bati mwe mushyigikiye Munyakasadati, fondasiyo yo gusenyuka kwa Rayon Sport, nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mutabona ko Sadati yadusenyeye ikipe akayisiga haba kigendera. Abandi nabo bati mwe mumeze nk'impumyi, mutabona yuko Munyakasadati yakoze ibikomeye muri Rayon Sport, nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mutabona ko Rayon Sport Munyakasadati yayihaye icyerekezo akayikura mu maboko y'abitaga beneyo, bayigurizaga amafaranga bakayifata nk'ingwate, umuterankunga yaza akabura uwasinyana nawe kubera kuvuga ngo Rayon Sport ni yanjye, undi nawe ati Rayon Sport ni yanjye, rukabura gica. Nimwe mudusenyeye ikipe. Mwe mwabonaga Rayon Sport itwara ibikombe, kimwe kikabikwa kwa Bakame, ikindi kikabikwa hakurya iyo, kugeza ubu ngubu ukaba utashaka umubare w'ibikombe Rayon Sport yatwaye ngo ubibone. Nimwe mudusenyeye ikipe. Mwebwe mushyigikiye abantu batigeze bashyiraho ibiro bya Rayon Sport ngo Rayon Sport igire aho ibarizwa, nimwe mudusenyeye ikipe. Ariko se iherezo ry'ibi ni irihe? Twagiye tubona amakipe akomeye ku isi agwa. Twabonye Manchester United, tubona Arsenal, Barcelona, Schalke 04, Inter Milan n'andi makipe yarakomeye. Ubu ngubu atakibasha guhatanira ibikombe, ndetse aramutse abitwaye byaba ari nk'impanuka, kubera yuko champion ijya gutangira nta witeze ko amakipe yatwara ibikombe. Ariko si biterwa n'iki? Byatewe nuko hari amakipe yashyizwemo amafaranga menshi, ava hasi aratumbagira, agura abakinnyi beza b'abastari, abakinnyi bashoboye, abasha guhatanira ibikombe aranabitwara, maze aya makipe asubira hasi kubera ko na Covid yabigezemo uruhare. Ariko se kuki mu Rwanda abakunzi ba Rayon Sport bo badashobora kubona yuko hari amakipe yazamutse kubera amafaranga yashyizwemo, kubera amafaranga y'umurengera ashyirwamo, ayo makipe akaba yabasha kuza imbere ya Rayon Sport, kubera ko Rayon Sport nta handi kura uretse ku bibuga, ndetse n'abafana bayo batakinjira ku bibuga kubera impamvu muzi, ndetse kugeza ubu ngubu itike ikaba ihenze cyane, umubare w'abafana bajya muri stade akaba ari bake. Abo ngabo bamwe ntabwo basha kubona impamvu Rayon Sport iri inyuma cyane, itagura abastari nk'uko yahoze, ahubwo ikipe zindi zirimo za AS Kigali, Kiyovu Sport n'andi makipe bigaragara ko ashyigikiwe cyane muri iyi minsi, afite amafaranga ari kugenda agura abastari kandi agomba kwitwara neza. Ibi ntabwo umuriro yabyumva, ntabwo yakumva ukuntu Kiyovu Sport yamutsinda, ntabwo yakumva ukuntu amakipe nk'ayo ngo y'inzaduka yaza akajya imbere ya Rayon Sport.
ni mu gihe. Ariko se igisubizo kizava hehe? Ni mu Bareyo ubwabo. nzarora nkarora ripe Ive Yusufa Bubidi na Didier. Mu mwaka wa 2017 uwitwa Bagirishya Jean de Dieu uzwi nka Jado Castar kuri Radio DC yagize ati Rayon Sport imeze nk'umwuka mubi, imeze nk'ingurube irimo umwuka mubi iri guzenguruka mu kirere udafite aho uhagarara. Ibi yabivuze kubera ko Rayon Sport yagiye mu nzove ibura ikorera imyitozo. Ubwo Skol yavuze ati ntago mwemerewe gukorera hano kubera ko mutigeze mwubahiriza ibiri mu masezerano. Igiye kumumena Kiyovu Sport irayirukana iti ntago mwemerewe gukorera hano. Bagirishya Jean de Dieu ahera hatangaza ayo amakuru yageze mu matwi y'Abareyo arabarya cyane, batitaye ko ikipe yabo yabuze ubushobozi bwo kuba yabona ikorera imyitozo. Batitaye kuri ibyo byose batera hejuru bati Radio 10 irabwijagura Radio 10. Ibyo bavugiye muri Stade Regional ya Kigali barangajwe imbere na Gikundiro Forever. Icyo gihe Radio 10 yafashe icyemezo cyo kutazongera kuvuga amakuru ya Rayon Sport kubera ibyo ngibyo. Ariko nyuma yaje kwisubiraho, shaka kuboko ko yarabonye yuko ari yari mu makosa ko bakoresheje imvugo idakwiye. Ariko se kubera iki muri kino gihe umunyamakuru uvuze nabi Rayon Sport ashyigikirwa ategwa amatwi, maze Abareyo bati uri intwari, ni wowe munyamakuru tuzi? No kubera iki Abareyo bamwe bashyigikira abo bavuga nabi, abandi bikabarya mu matwi bakabarwanya rukabura gica? Akaba ariyo mpamvu usanga ku mbuga nkoranyambaga Abareyo bacanamo. Ku munsi w'ejo nabonye link icacana ku mbuga nkoranyambaga zihuramo abakunzi ba Rayon Sport yanditse hiti ruhago yacu Sadati. Nagerageje kurikirana iby'iyo link nsanga umuyobozi w'iyo groupe cyangwa se bakunze kwita admin ni umuyovu. Muri iyo link muri urwo rubuga nta kindi cyavugirwagamo. Badusenyeye ikipe Rayon Sport ntago tuyizi yambara ibara ritari ubururu n'umweru. Bati badusenyeye ikipe, ati ibara ryo bazanye ni bwoko ki? Bavugaga ku mwambaro wa gatatu Rayon Sport yagaragaje ku munsi w'ejo. Umwambaro Rayon Sport yagaragaje kubera yuko hari amakipe menshi mu Rwanda yahisemo kujya yambara ubururu n'umweru. Rayon Sport ifata icyo cyemezo ivuga iti igihe twakinye n'aya makipe yatwakiriye nitwe tugomba guhindura umwambaro, aho kugira ngo duterwe forfait twemeye gufatira indi bara. Ariko se ni igitangaza? Kuri benshi si igitangaza, kubaza aho isi igeze si igitangaza, kuko Chelsea yitwa The Blues ariko nitubura kuyibona yambaye umuhondo. Za Manchester, za Arsenal, za Real Madrid n'andi makipe akomeye ku isi nta mabara agira yazo uvuga uti naya ngaya. Ariko nyine abafite ibara ry'umwimerere abantu bayimenyeho, iryo ngiryo ikaryambara iri mu rugo, ariko yasohoka cyangwa se mu yandi marushanwa atandukanye ikaba yakwambara irindi bara. Ariko abakunzi ba Rayon Sport ntibashaka kubyumva. Ese ni iki kiri inyuma y'uwo mugambi mubi uri gucurwa hirya no hino? Iyo ugiye kureba usanga Rayon Sport ifite abakunzi benshi mu Rwanda b'amakipe. Hari amakipe amwe namwe mu Rwanda atagira abafana. Ayo ngayo rero niyo ashaka kwigarura abakunzi ba Rayon Sport abinyujije mu kubatatanya, maze abakunzi ba Rayon Sport bamwe bakanga ikipe yabo, abadafite imitima yoroshye. Ariko nta mukunzi wa Rayon Sport ushobora kuva inyuma y'ikipe ye. Aho ngaho bamwe baribeshya. Yego bizaba, ariko bizashira, bazagaruka ku ikipe yabo. Ariko se bamwe imitima yoroshye koko aho ntibazagenda? Ibi ngibi nibyo bigambiriwe hirya no hino ku bayobozi b'ayo makipe adafite abafana. Yatangiye kwiyambika ubururu n'umweru kugira ngo abe yaprofitira mu kavuyo kari muri Rayon Sport maze ashyigikirwe. Nta kabuza ubwo AS Kigali zabikina na Rayon Sport, bamwe mu bakunzi ba Rayon Sport batari inyuma y'ubuyobozi bwa Rayon Sport bahora bashaka icyakoma ubuyobozi bwa Rayon Sport mu nkokora, bazashyigikira AS Kigali. Bizaba bitangaje kubona AS Kigali yamba ubururu n'umweru ifite n'abafana benshi, ariko kandi abafana ba Rayon Sport bamwe bari mu kigare, bameze nk'ishashi iri mu muyaga idafite icyerekezo. Uri imbere yanjye ndagitego babarira yewe babarira yewe babarira ukina Rayon Sport ndabizi bigomba ukina Rayon Sport ndabizi bigomba arupa yabwiye Rita
Biratangaje kandi biteye agahinda kumva umunyamakuru kuri mikoro za radiyo agira ati nzagumura abakunzi ba Rayon Sport kugera ubuyobozi buvuyeho hakajyaho ubwo bitoreye. Iyo wegereye umwe muri abo uramubaza ute se ubundi ubuyobozi bwa Rayon Sport babushinja iki? Ati bwavuze ko nta mafaranga bufite kandi butiteguye gushyira amafaranga yabo muri Rayon Sport. Bate se uwayigwa wayishobora, we wayiyobora? Bati oya ntabwo nayiyobora. Bati none kuki uri inyuma y'ibyo byose? Ese hari ubona wayiyobora? Yego barahari. Ese muri abo hari uwagutumye ko ashaka kuyiyobora ku buryo wumva ko byaba ngombwa ko aba bayirekura bo bakayiyobora? Ati oya ariko barahari. Ni bande? Nibikomeje kwibazwa n'abakunzi ba Rayon Sport. Ariko se bakunzi ba Rayon Sport, kuki tudashyira imbaraga hamwe ahubwo tugashaka icyasenya ikipe yacu? Ni ikibazo gikomeye cyane. igikombe tuzagitwara, byanze bikunze igikombe tuzagitwara. Ku munsi w'ejo Rayon Sport yishyuye Arthur Philippe Banane. Uyu nguyu ni umunyakameruni Rayon Sport yibereyemo miliyoni 12 uherutse kuyirega muri CAF, maze Rayon Sport ifatirwa ibihano yuko mu kwezi kwa mbere itagomba kugura umukinnyi uwo ari we wese itarishyura uyu mukinnyi. Ku munsi w'ejo yaramwishyuye, ariko aho byakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga za Rayon Sport wasangaga abafana bamwe ba Rayon Sport bavuga bati uku ni ukuturangaza. Ni ukuvuga iki? Ntago bishimiye ko uyu mukinnyi yishyuwe. Ni ikibazo gikomeye kiri mu bakunzi ba Rayon Sport. Bamwe badashaka kumva ko hari ikiza cyava kuri ubu buyobozi, bamwe bahora batega udutego ubu buyobozi, bamwe batishimira ko Rayon Sport yitwara neza. Ni ikibazo gikomeye ariko kandi kigomba gushakirwa igisubizo. Rayon Sport isaro ry'Inyanza n'ikipe kirangirira rwanda n'ugutsinda. Nitwa Gikundiro cya Ndabereye umuvandimwe wa rubanda. Niba mugira ngo ndabeshya mu bazafana banje n'abanyamakuru bandi. Rayon Sport imeze nk'urugo rw'umupfakazi, imeze nk'idafite kirengera. Usanga mu gitondo umunyamakuru abyukana inkuru y'igihuha ivuga kuri Rayon Sport, icamo ibice abakunzi ba Rayon Sport. Ugasanga ariko nta gikozwe, nta bamurwanyije, nta bamubajije ubusobanuro bw'ibyo ngibyo. Ugasanga ahubwo arashyigikiwe. Ese ni ukubera iki? Kubera iki ubuyobozi bukuru bw'u Rwanda budashobora kugira gutya, cyangwa se ababishinzwe ngo babaza abo banyamakuru impamvu bakora izo nkuru zigamije gucamo ibice abakunzi ba Rayon Sport? Abakunzi ba Rayon Sport nabo bamwe, kuki mutareba inyungu? Kuki mutita ku ikipe yanyu ahubwo mugashaka icyayisenya? Muze dushyire hamwe, dushyigikire ikipe yacu ya Rayon Sport. Ubumwe bw'abareyo nibwo buzubaka iyi kipe. Ubumwe bw'abareyo buzanwa n'insinzi. Nitudashaka insinzi izashakwa n'abandi. Rayon Sport, one team, one dream. Ari nawe ndasigara uzimenyera kawunga. Tuributsa utarakora subscribe kugira ugakora subscribe kuri iyi channel ya Rayon Yacu TV, aho uzasanga amakuru menshi ya Rayon Sport, amakuru ahumuriza abafana ba Rayon Sport atabakura imitima, amakuru y'ukuri ku ikipe ya Rayon Sport, amakuru ashyigikira ikipe ya Rayon Sport, amakuru akangurira abareyo kubaka ikipe yabo, amakuru azira amacakubiri ku bareyo. Iyi ni Rayon Yacu TV. Imana niyo nkuru ibaragira ibarinde. Ijambo mera ndaryumva nkumva budala. Se yamwise neza uwo ni Sekamana. Umuyobozi umurenzi umureyi usenga Imana.